Shima cyane ubwo buntu bwo kuba ngufite ndabasuje mwese mwizina y'umwami wacu Yesu Kristo ubuntu n'amahoro bye bibane namwe aho muherereye hose nabwo tuzashobora gushyira mu magambo ingano y'uburyo twumvamo ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana nawe Imana kuko ihoraho idashira ari iteka nibijyayo byose nibyiteka rero kubivuga umunsi umwe ngo birangire cyangwa ngo byumvikane neza biragorana icyakora guhora ubivuga nibura nibyo byonyine byafasha muri urwo rwego rero tudahwema kuko bihora ari bishya buri munsi natwe tugira imbaraga za buri munsi zo kubisobanura no kubivuga. Data shimwe cyane kubwo uyu munsi aduhaye. Sinshidikanya ko ari ibintu byinshi uri bwunguke, nanjye ni bwunguke uyu munsi wa none. Si umunsi urakubera mwiza kuko Imana urimo, umunsi nago kubera mwiza kuko ari umunsi ubwawo rwose amazina yayo iyo minsi siyo ari bugufashe iyo minsi ni kwa kangahe ngo bigufashe ya ikifasha cyonyine kizana mitandukaniro ni Imana muri uwo munsi hamwe nawe. So ndagusengiye cyane ngo habeho kumurikirwa gukomeye cyane uyu munsi wa none biciye mu butumwa bwiza uhishurwa by'umwihariko ufashijwe n'umwuka wera. Turi kubona iby'umwuka wera n'ubusanzwe kandi ikintu umwuka wera adukorera nta wundi muntu washobora kukidukorera. Uremere bw'Imana yakoreye abantu byari biremereye cyane na bugingo n'ubu biraremereye kuri bo nubwo mu by'ukuri ku rundi ruhande iyo bijuru ubona ari ibintu byoroshye bitoroshye mu gacira ahubwo byoroshye gusobanukirwa kubera kufashijwe n'umwuka yera kubibona ibi bintu dutangira kubyumva mu buryo butomoye dufashijwe n'umwuka wera. Abaroma mu gice cya 8 niho twari turi gusoma ku murongo wa 15 ngo uko mutaha umwuka w'ubataho basubiza mu bwoba ahubwo mwaha umwuka ubahindura abana b'Imana udutakisha uti Abba Data. 16 umwuka w'Imana ubwahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Aha niho twabonye ko umwuka w'Imana ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Si tubona ko umwuka w'Imana niwe wenyine uhamanya n'umwuka yuko uri umwana w'Imana. Reka nkwereke ikintu mu by'ukuri umwuka wera ni iki ni kubera iki agomba ari uhamanya n'umwuka wacu ko turi abana b'Imana. Now ndagira ngo mbanze mwibutse ko ubusanzwe byakoroha kubihakana kubera kuzi gukomoka kuri runaka mu buryo bw'umubiri. Hari ahantu ukomoka mu buryo bw'umubiri, hari umuryango uvamo mu buryo bw'umubiri. Icyo kintu niko kimeze. Uri muri Afrika, uri umunyafrika, wavukiye mu gihugu runaka nda kitari cyo muri Afrika ubwo aho waba waravukiye hose ari umuntu wakubyaye. Uri kwibona? Aho uretse aba baragize ibyago n'ingorane zo kutamenya inkomoko yabo neza mu buryo bw'umubiri. Ariko ubusanzwe
umuntu yaba yarabimenye cyangwa atarabimenye hari uwakubyaye uko byagenda kose. Si urumva uri umwana wa mbere, uri umwana w'uwo. Of course hari ababyumva bikabakomeretsa imitima kubera ko badashaka kuba abana babo ngabo bababyaye ko babatereranye. Aho ndakumva kubera impamvu z'amateka muri ubwo buryo. Nubwo ibyo nabyo, urukundo dukundwa n'Imana rubyomora. Niyo mpamvu nkunda ubutumwa bwiza, kuko ubutumwa bwiza ari umuti. Kandi umuti dukeneye twese kunywa, uwo muti uhishura urukundo, n'uwo muti twese dukeneye kunywa. Kuko twabyirengaza twagira, hazakomeza kubaho impamvu zikomeretsa abantu. Ariko umuti twarawuhawe witwa urukundo. Kandi uwo muti ukwiye kunywebwa buri munsi. Buri munsi. Nanone uwo muti urabona nicyo rero nkundira ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza buri kantu kose buvuga kaba gahishura urukundo rw'Imana. So uko wumva ubutumwa bwiza buri kunywa urukundo, uko wumva ubutumwa bwiza buri kurya urukundo, nicyo gituma bizasoza hari ukuntu usigaye wumva ubuzima bwawe bwahindutse. Kubera ko urukundo ni umuti wari urimo ufata umunsi ku wundi. Icyo kintu uracyumva? Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu uko turi abana b'Imana. Ndi gusobanura kubera iki bisaba umwuka w'Imana kubisobanura, kutwemeza mitima yacu. Nuko mu busanzwe mu bwonko bw'abantu, reka tuvuge ngo ibintu byose byaragenze neza, donc ibintu biri nk'uko bikwiye kuba bimeze, nuko umuntu afite umubyeyi wamubyaye. Ubwo urumva uri umwana w'uwo, ibintu byo kuza kukumvisha uburyo uri umwana w'Imana urumva ni ikindi kibazo, kuko ubwo waba ugiye kugira abapapa babiri, ababyeyi babiri batandukanye. Ni muri uru rwego nshaka kugufasha kumva n'icyo ari kuvuga hano mu buryo bwimbitse. So ufite rero aho wakomotse, ubona mu buryo bw'umubiri, kandi uwo wakubyaye niwe mubyeyi wawe. So ibyo ibikuzuye rero ni ibyo ngibyo. Ibyo ubona ni ibyo ngibyo. Aho wibarizwa, aho ubarizwa, naho wibona ni muri abo, naho ngaho nyine ukomoka. Icyo rero nubwo gisa nkaho ari cyiza, ariko ntabwo ariko kuri kuzuye. Urenze aho ukomoka mu buryo bw'umubiri. Urenze aho ukomoka mu buryo bw'umubiri. Reka nguhe ibintu bibiri. Iyo umuntu yisanze akomoka ahantu heza, arabyirata. Arabyirata, akajya bivuga, n'abantu bakabivuga ko akomoka ibunaka bitewe n'abo banakomokaho, you know, bigahinduka ibyirato bye. Bifite uburyo bimuha kumva ameze neza, sekirite, umutekano mu bitekerezo, umutekano mu bintu byinshi. Ubwo ni uruhande rumwe rwumva ko ahakomoka ari heza. Hari undi uhareba akavuga ati aha hantu sinshaka no kuhatekereza ko ariho nkomoka, kubw'impamvu nazo nyinshi zitandukanye. Mu gihe wa wundi wafite ibyirato by'ahakomoka atekereza ko ari heza, hari undi wumva hakomoka atekereza atari heza, ku buryo kumubwira ngo abitekereze gutyo, aho hanahiyumvemo gutyo, ni ikibazo gikomeye. Now kuri we rero bikaba bimubyarira iki? Bimubyarira ipfunwe, bikamubyarira kwiva atuzuye, bimubyarira kumva afite impungenge. Hari ahantu aba yumva abohewe, hari ukuntu yumva adafite umutekano wuzuye kubera ko ava aho hantu. Kandi ibyo byombi nta ruhare yabigezemo, kuko iyo wabyawe nta ruhare ugira rwo kubyarwa ahantu runaka. Wowe abantu warakomotse, ariko nta ruhare rwawe. Ibikurikiraho bizaterwa n'uburyo uzabyakira n'uburyo uzabifata mu mutima wawe. Na icyo niba cyumvikanye, biri kumvikanisha ko mu kubwakavukire y'umubiri umuntu wese hari ahantu yiba abarizwa, yaba hakunda cyangwa atahakunda.
yaba hakunda cyangwa atahakunda, yaba hemera cyangwa nahemera. None ibi byo kuza kuba abana b'Imana biza bite? Kubera ko iki nicyo kintu gikomeye. Iri jambo uyu murongo wa 16 actually uva ku murongo wa 17 uvugira the spirit of adoption, uya mwuka wo kuba abana, nitwa umwuka w'ubatu basubiza mu bwoba ahubwo mwa umwuka bahindura abana. Iri jambo umwuka bahindura abana, niba uri kureba ubahindura, ni ikintu gikomeye. Ngo kuko umwuka w'Imana ubwahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Kubera iki agomba kuba umwuka wera kudufasha kubihamya? Nuko natabihamya tuzibona muri ya miryango ukurikiza akavukire zacu. Izo nizo ngorane rero zabaye ku Bayuda na urugero ba Petero na bagenzi be, bakajya bumva Bayuda baruta abandi bose, abanyamahanga bakatuzingira mu katebo kamwe, Abayuda bakishyira hejuru, twebwe tukumva turi hasi, second class means yours. Nabugingo n'ubu niko benshi babyumva, n'abantu ba umugisha. Hanyuma abanyamahanga nyine ntabwo nyine nabo baravumba. Nibindi nibindi abanyafrika nibindi byigirirwa bivugwa ahantu hose. Kubera ikibazo cy'inkomoko utagezemo n'urwaye. But bakundwa, iyo tuvuga umurimo w'Imana wakozwe muri Kristo Yesu, waruzi ko wahinduriwe inkomoko. Reka nkwereke mu buryo bworoshye mu ncamake. Iyo ukurikije aho ukomoka mu buryo bw'umubiri, dusubize inkuru inyuma. Ukomoka afite uwo yakomotseho, n'uwo yakomotse afite uwo yakomotseho. Dukomeze dusubire inyuma turebe aho nawe yakomotse. Dusubire inyuma tuzagenda tugwe kuri Adamu. So mu buryo bw'umubiri muri rusange, nubwo wiyibona ukomoka muri uwo muryango runaka wiyitirira, buryo ukomoka kwa Adamu. Nanuvuga ngo wari kubarirwa kwa Adamu, kubera ko niwe ugiye kuba umuntu wa mbere, abandi bose baraza kumukomokaho. Icyo kintu uri kucyumva? Ariko Yesu aje nawe aza nka Adamu wa kabiri. In fact Adamu wa nyuma, umuntu wa kabiri. Imana iza abantu babiri, umuntu wa mbere na Adamu, umuntu wa kabiri ni Yesu Kristo. Adamu wa mbere na Adamu wa nyuma. So umunsi Yesu yazaga yinterruptinga akura hiyo flow, icyo kintu kivuga ngo dukomoka kwa Adamu araza gicamo kabiri ngo gihagararira aho ngaho igihazi. Afata abari bose bakomotse muri Adamu abiherererezaho, arabakusanya bashyirwa muri we. Buriya nicyo gisobanuro cy'ijambo rivuga ngo ijambo yabaye umuntu. Buriya yaraje guhindura, redefining man, yaraje kongera guha igisobanuro gishya cy'umuntu ari cyo n'inkomoko ye y'ukuri. Na mwibuke icyabaye kuri Adamu nicyo cyabaye ku bantu. Na kuri iyi nshuri cyari kigiye kuba kuri Kristo nicyo cyari kuba kigiye kuba ku bantu. Yadukuye muri uwo mwobo no muri uwo mujyo, atuzana iwe muri we kugira ngo aduhe igisobanuro gishya cy'ubuzima n'inkomoko nshya. Abafite ipfunwe n'abafite ibyo birata bishingiye ku miryango yabo bakomokaho bamenye ko dufite indi nkomoko idasanzwe, aho Imana ubwayo itubyara biciye muri Kristo Yesu. Nguhereye umunsi tuba abana mu mwana, umwuka wera za guhamya ibyo. Nicyo gituma tubwiye kuri umwuka wa 16 ngo umwuka w'Imana ubwahamya ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Tutari abana baho dukomoka hasanzwe, ahubwo turi abana b'Imana kubera uwo murimo w'igitangaza wakozwe n'umuntu wa kabiri, wakozwe na Adamu wa nyuma, wadukuye muri urwo ruhererekane rw'iyo miryango akatwinjiza mu wundi muryango w'ubumana. Mbega ari kutubwira ngo mwakiriwe mu wundi muryango, mwinjijwe mu wundi muryango na Kristo Yesu. Uwo muryango witwa umuryango w'Imana niho muherereye. Kubw'ibyo mumenye Imana nka so, namwe mwimenye nk'abana. Ngo umwuka rero ubwe
ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Impamvu cyari ngombwa kigukiza ibintu byose utageze mu ruhare, kigukiza ibintu byose wibwira ko ari byiza cyangwa bitari byiza aho ukomoka, ugatangira kuvumbura ko aho ukomoka ari mu ijuru, mu Mana, ku Mana, akaba ari huri, niyo nkomoko yawe, nibwo buzima bwawe. Niba ari byo kwirata, ufite kwirata we. Shalom, shalom. Ni wowe byose nari nkeneye, umbera umujyanama mu buzima mbamo, ungwiriza imbaraga arusaho. Wibuke gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda, ndetse ukwirakwiza ubutumwa bwiza mu isi yawe. Uri umugisha. Mishurira byose data yandaze, ukambesha umugisha.